Yes, twizere ko mumeze neza cyane mu bice bigiye bitandukanye mugiye muherereyemo. Mu ijoro ryakeye rero twari turiho dukurikirana igitaramo gikomeye cyane, ni igitaramo cy'umuhanzi The Ben. Ni igitaramo rero cyagaragayemo abantu benshi cyane, Arena Beka, Arena yari yuzuye, ubona ko ari akanyamuneza gakomeye cyane. Abasitari bari barimo ari benshi cyane, ibyamamare, abahanzi, abanyamakuru, abayobozi baturutse mu bigo bigiye bitandukanye, abantu benshi bagiye batandukanye, abasitari baturutse hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Wabonaga ko nyine The Ben ari umusitari kandi yari yakoranije imbaga nyamwinshi. Ni igitaramo rero cyari kiyobowe na Lucky Nzeyimana, musanzwe mumuzi, ndetse na Anita Pendo. Lucky Nzeyimana muramuzi yuko murabizi neza yuko Lucky Nzeyimana ari umunyamakuru wa RBA. Akunze rero kujya ayobora ibitaramo bigiye bitandukanye. Ibyo ni ibintu bisanzwe musanzwe mumumenyereyeho. Yari ari kumwe ndetse na Anita Pendo, umushyushya rugamba, nawe muramuzi ko ari umu MC ukomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. Mbere yuko rero igitaramo gitangira, hari ababanje kujya kuri stage, abahanzi bagiye batandukanye babanje kujya kuri stage, harimo n'abana bakunze kubyina cyane, cyangwa se Silver Foundation bagiye kuri stage. Rero wabonaga ko ari ibintu byiza cyane. Ni igitaramo cyajemo kuri stage hagiye hatambuka abahanzi bagiye batandukanye, abarimo Element AR, abarimo Kivumbi King, abarimo Tom Close, n'abahanzi benshi cyane bagiye banyura kuri stage. Kate Kavuyo mwamubonye, n'abandi benshi bagiye batandukanye. Babonaga ko ari ibintu byiza cyane. DJ Brian nawe yaje kuboneka muri kiriya gitaramo, aho yaje kuza kuri stage yambaye imyambaro yari yambaye, rwose yatunguye benshi bavuga ati DJ Brian uri umustar. Reka no kwigarukire ku buryo ki rero The Ben yinjiye kuri stage. The Ben yinjiye kuri stage yambaye imyenda y'umweru, igipantaro kinini cyane kimanutse gipfutse inkweto ku buryo utazibona, n'igipira, nimba ari igipira kinini cyane, niko yaje yambaye kuri stage, ndetse agaragiwe n'ababyinnyi, aho yatangiranye amarangamutima menshi, ubona ko yendaga no kurira, ariko aza kubwira audience ati mwihangane rwose ntago ndibuze kurira. Nyuma rero byagiye biza akora indirimbo, ndetse The Ben aracyafite rya jwi rye rya kera, dore yuko yasusurukije abari bitabiriye igitaramo muri BK Arena. Ubona ko rwose yagiye aririmba live, yari afite ababeka bameze neza cyane, ndetse ubona ko bagoroye umuhogo. Yaririmbye neza cyane. Twari dukumbiye bya bihe bya kera, bya bihe The Ben yaririmbaga abantu bose bakabikunda. Donc bamwe uko babona amarangamutima, bafashwe n'amarangamutima, barenda kurira, abandi barenda kumuhobera. Gusa na The Ben wabonaga ko ari umuntu nyine ugira amarangamutima. Nk'ibyo rero ni ibyaranze igitaramo cya The Ben cyabereye muri BK Arena. Abantu bari buzuye, ubona ko ari ibintu byiza cyane kandi cyagenze neza cyane.